Haba kirazira. Rukundo rwanjye, nta cyagusimbura kuri njye. Erega mukunzi wanjye, n'ahatari ahantu. Ndakunumye wa mwaka we, biri kose mada. Usuzuguro usigaye ugira ugakuraho imuhu. Agasuzuguro bwoko ki? Genda isha. Sha. Ni ishati ya so yacitse ku bitugu. Gatuza wenda abona rigore, wowe umaze kuyibagirwa usigaye uba hese. Sha mwana gatungiwe, njyewe naguye mu gikoma cya voka, narahiriwe. Gatuza we, ntabwo wari wambonera akazi se? Uvuze ngo iki gatungiwe, ko nakumvisha? Nari nkubajije ngo ntabwo wari wambonera akazi. Sha nagize ngo urakina, buretse nzagusubiza. Ntacyo mpfa n'umuhungu wanjye rwose, kandi nawe sinakubeshye, gusa ntago nzi ibyo muri mu kunkina pe. Wamubonye se? Nguwo umuhungu wawe arinjiye, ngaho mubaze twumve icyo agusubiza daweya. Ariko sha maye, vayo hano. Karame papa, nakwitabye. Ariko noneho ako kanyabupfura gakuye hehera? Ndagasanganwe. Wambwira noneho umuntu ugukebuye. Papa wanjye nawe. Aha ngaho mada, ngaho subira mu byo wambwiye. Yewe wa muntu wese, ko nari numvisha umukobwa amuhamagara nyine, twajya kumureba tukamubura, ntago nzi uko byagenze. Reka da mama, ratababeshya, yumvisha umukobwa ampamagara, yabonye umuntu umpamagaye. None se abahungu nibo bahamagara bonyine? Aha. Reka nanjye nzikorera igenzura ryanjye ndebe niba utambeshya koko. Muri make muri kumpiga ahubwo. Tuza we, enda hano nako nkubwire. Urambwira ngo iki? Ko nshaka kugutuma ku isoko urangirirayo ra. Urashaka kuntuma iki se? Ndashaka kugutuma kuri wa mukecuru tujya duhahana imboga, wangirayo. Narengeza ngo jya kuntuma biswi. Ariko ndajyayo nta kibazo. Reka nze nkuzanire amafaranga ungireyo. Buri wese yambare we. Buri wese yambare we, imyenda igura 500, amapantaro, amakoti. Mukecuru, imboga nangahe se? Mukecuru, ko utansubiza, imboga nangahe? Imboga ni 200. Akira ngarurira mukecuru. Mukecuru se ntago yumva kumuhaye amafaranga ntayakire, bimeze bite? Ntareba se, ntago yumva ko namuherezaga amafaranga ntandebe, ntagere ngo ambwire ati yashyiraho ngaho cyangwa. Murahora? Muraho. Amakuru y'iminsi? Ni meza. Ariko se we, ko mbona agasura hatari aka ngaka, bimeze bite? Muri se kunganiriza nkaho nzi. Yego ye, abasaza b'iki gihe ndabazi, ubwo urashaka. Noneho boss aranyica. Niko shaka.